Ibihe byiza kuri mwe inshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere, ndetse n'ivuga ku bantu. Reka nze mbacira umugani, babambuza umugani, n'uzavikana nanjye azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyagura bwarurira, uruvu ruravugiriza agaca karacuranga nyina musambi sabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma, kera habayeho. Icyo tubasaba mwe mukidukurikira aka kanya ni ugukanda subscribe, like na share, ubundi ibiganiro Imbaduko TV ibategurira bikajya bibagiraho nta nkomyi. Uyu munsi rero twabateguriye kubacira umugani wa kera habayeho umutware wari ukize cyane ku buryo mu gihugu cye ntawe banganyaga ubukire. Si ubukire gusa, ahubwo yari akiri na muto kandi afite igikundiro. Mu gihe cye hari abakobwa benshi muri icyo gihugu yashoboraga guhitamo umugeni. Igihe cye cyo gushaka kigeze, abakobwa bose bibazaga uzagira amahirwe yo kurongorwa n'uwo mutware. Hafi buri wese muri bo yasabaga Imana ngo izamufashe abe ari we uwo mutware ahitamo. Ariko ku bw'amahirwe make yabo, uwo mutware yari yararangije kugira umwe yabengutse. Yari umukobwa mwiza cyane muri icyo gihugu kandi akundwa n'abantu bose. Uwo mukobwa yaturukaga mu muryango uciriritse, ababyeyi be ntabwo bari bakize ariko bakaba bubahwa na buri wese muri icyo gihugu. Mu gihe uwo mutware asabye uwo mukobwa ko yazamubera umufasha, biramutangaza cyane. Niko kumusubiza asa n'ufite amasoni menshi ati, sinashobora kuguha igisubizo aka kanya, ngomba kubanza kubaza mukuru wanjye niwe nshuti yanjye ikomeye. Uwo mutware abyakira neza, arategereza. Igisubizo yari ategereje igihe kirekire kije biramushimisha cyane. Igihe kigeze barabana babyarana umwana. Ku bw'amahirwe make uwo mugore waza kurwara malariya apfa akimara kubyara. Inkuru y'urupfu rwe yababaje umutware cyane ku buryo yahise yomonganira kurejya kwiyahura. Yakundaga umugore we cyane ku buryo atiyumvishaga ukuntu yazabaho atabana n'umugore we. Bashyinguwe umunsi umwe, umwe iruhande rw'undi. Basiga umwana w'umukobwa wagombaga gushakirwa umubyeyi umurera. Umuryango warateranye maze abantu benshi bagaragaza ubushake bwo kurera uwo mwana w'umukobwa. Muri abo bantu babishakaga harimo muramukazi w'uwo mutware. Nta mwana yari yarabyaye, yashakaga kurera uwo mwana w'umukobwa wa nyakwigendera akamugira iwe. Ariko umukecuru umwe arahaguruka afata ijambo aramubaza ati, turabizi nta mwana wigeze kandi ukeneye umwana, ariko ntitwatuma ufata uyu mwana, uri umugome utakwihanganira abana. Twarakubonye ufata n'aba bana b'abaturanyi bawe, none urabona twakugirira icyizere dute ko warera uyu mwana neza? Abantu benshi barabyemeza, maze icyemezo cyo kumumuha kirangwa. Mubyara wa nyakwigendera niwe waje guhabwa inshingano zo kurera uwo mwana. Yagombaga kandi no kwita ku mutungo wose wa nyakwigendera kugeza umwana akuze. Cyokora ari uwo mugabo kimwe n'abandi bose, ntawari yitaye kuri uwo mwana. Yari ashishikajwe gusa n'umutungo wa nyakwigendera. Nubwo yari yarahawe ibyangombwa byose byo kurera uwo mwana ku buryo bukwiye umwana w'umutunzi, uwo mugabo n'umugore we ntabwo bitaye kuri uwo mwana. Yafashwe n'abarerwa nk'umwana w'umusabirizi. Umunsi umwe umwana aza kurwara, aho kugira ngo nyiraruma mujyane kwa muganga arabyihorera ntiyabyitaho. Umugore we agahora yitonganya ngo uwo mwana aramubangamiye cyane, ko byaba byiza apfuye. Cyokora ayo magambo ntiyashoboye kuguma mu rugo rwabo gusa. Ayo magambo yakwirakwiye hose nk'umuriro ukwirakwizwa na serwakira mu gisambu. Birakaza abaturanyi bose. Abo bagomaho kuvuza umwana birirwaga bishimisha mu mutungo ababyeyi be basize. Iyi nkuru yageze kuri mukuru wa nyina w'ako gakobwa witwaga Dusabe.
amaze kumva ko umwana wa murumuna wafashwe nabi bimushengura umutima. Atangira kwicuza ko atakoze ibishoboka byose ngo bamuhe umwana murere. Yumva ameze nk'aho yahemukiye nyakwigendera murumuna we, ahita afata icyemezo cyo gushaka uko yarera Kamahoro yiswe iryo zina kubera ibyago byabaye mu rugo iwabo amaze kuvuka. Nubwo bwose byari kuba binyuranyije n'umuco w'umuryango, yari yiyemeje kurenga hagakora ibishoboka byose nubwo byaba bizira mu muco. Umunsi wakurikiyeho, Dusabe yagiye kureba umugabo urera Kamahoro. Ahageze apfukama imbere y'uwo mugabo ababaye maze aramubwira ati: ushoboye kumpa Kamahoro nkamurera, waba usubije icyifuzo cy'umutima wanjye. Abivuga amarira atemba mu maso, arongera ati: nzahora nibuka iyo neza yawe. Uwo mugabo ntibyamushimisha kuko yakekaga ko Dusabe agambiriye ubutunzi bwa nyakwigendera. Niko gutumiza abakuru b'umuryango ngo bumve iby'uwo mugore asaba. Mu gihe abo basaza baje, babaza Dusabe impamvu ashaka gukura uwo mwana Kamahoro ku basanzwe bamurera. Dusabe biramubabaza cyane, maze ntiyanyura iruhande, arahaguruka imbonankubone arababwira ati: Kamahoro afashwe nabi, ntabwo arerwa nk'abandi bana, ikindi kandi ni umwana w'umutware. Ise yamusigiye umutungo mwinshi mu gihe yapfaga, ariko abasigaranye umutungo wa se barera umwana we nk'aho ari umusabirizi. Aba yitonzeho gato kugira ngo ikiniga n'uburakari bigabanuke. Bose bari batuje kugeza aho Dusabe yongeye kuvugira ati: aho kugira ngo umwana wa murumuna wanjye abe umutwaro ku bantu banamwifuriza gupfa, kuki mutamumpa? Niteguye kumurera. Nuko yasoje avuga. Nyuma y'impaka ndende, abakuru b'umuryango bemerera Dusabe kujyana umwana. Cyokora bashyiraho umwitangirizwa ko niba afashe Kamahoro nk'umwana we, atagomba gutegereza ikizamufasha giturutse mu muryango. Kuva uwo munsi, Kamahoro ntiyaba akibarirwa mu muryango wo kwa se. Dusabe ntabwo ibyo byamuhungabanyije, maze niko kubasubiza ati: nanjye mfite umutungo uhagije nasigiwe n'umugabo wanjye amaze gupfa. Kuva nta mwana nabyaye, Kamahoro azaragwa ibyanjye nimara gupfa. Nuko asubira iwe ajyanye Kamahoro. Yari yishimye kuko ahawe umwana wa murumuna we ngo amurere. Kamahoro akura ari umukobwa mwiza nka nyina, akundwa na buri wese aho yarererwaga kwa Dusabe, ndetse n'abantu baho yavukiye baramukundaga cyane. Wumvaga bavuga bati: ni umwana wacu. Ariko ntibabe babihingutse imbere ya nyirasenge we Kamashara. Dusabe yakundaga cyane Kamahoro. Kamahoro yari nk'umuntu udasanzwe ku buryo inshuti ze zatinyaga kuba zamubabaza. Umuntu wese wababazaga Kamahoro yahitaga aba umwanzi uhoraho wa Dusabe. Ariko nubwo bwose Kamahoro yari akunzwe, ntabwo byatumye aba umutesi. Yari umukobwa w'imico myiza wubahaga buri wese kuri uwo murenge, ariko nk'ikiremwa muntu icyo ari cyo cyose, Kamahoro yari afite akanenge. Ntabwo yari yaratojwe gukora imirimo y'amaboko abandi bakobwa bo mu kigero cye bakora. Kamahoro yari umukobwa w'ikimero cyiza ku buryo atashoboraga gukora imirimo ivunanye, gusa yari ashoboye kwita ku mubiri we. Kamahoro yabyirutse ubona azavamo umugore mwiza. Igihe cyo kurushinga kiza kugera, abasore benshi bazaga kumurambagiza, nawe akabohereza kuri nyina wabo Dusabe ntabashime. Yari afite mu mutwe we uko umugabo ukwiriye umukobwa we azaba ameze. Yari yariyemeje ko byanze bikunze agomba kuzashaka neza, agashakwa n'umugabo ufite umutungo uhagije. Uwo mugabo yahoraga atekereza yari umuhungu w'umutware w'akarere begeranye. Byarahwihwiswaga ko umutware nawe yari yarahitiyemo umuhungu we Kamahoro. Kubw'amahirwe ya Dusabe no kubw'ibyago by'abakobwa bo muri ako karere, umuhungu w'uwo mutware aza gusaba Kamahoro ngo azamubere umugore. Kamahoro abenguka uwo musore, amweretse Dusabe nawe abemerera gukomeza, batangira imyiteguro y'ubukwe.
nk'uko umuco bisaba, iyo nshuti ya Kamahoro imuhaga komo nk'ikimenyetso cyo gufata irembo. Kari agakomo kadasanzwe, nta muntu n'umwe muri ako gace wari ufite agakomo kameze nk'ako. Ako gakomo kari keza cyane, kari gakozwe muri zahabu y'umwimerere. Umuntu umwe wari warambaye ako gakomo yari umugore w'inkundwakazi w'umutware uzaba nyirabukwe wa Kamahoro. Akimara kumva ko umuhungu we azasaba Kamahoro, byaramushimishije cyane, maze niko kumubwira ati: fata aka gakomo maze uzagahe Kamahoro, nagahawe na nyogokuru wawe wari inkundwakazi ya sogokuru wawe. Kamahoro ni umukobwa mwiza, ndamukunda. Igihe uzaba umutware w'aka karere, Kamahoro azaba inkundwakazi yawe. Uwo musore ashimira nyina, ako kanya ahita ajya kwa Kamahoro kumuha ku gakomo ka zahabu. Kamahoro yakira agakomo ka zahabu. Benshi mu rungano rwa Kamahoro bari bafite icyizere cyo kuzarongorwa n'uwo musore w'umutware bamugirira ishyari. Aho kugira ngo bishimane nawe, batangira gucura umugambi wo kumugirira nabi. Bane muri abo bakobwa nibo bari babishyushyemo cyane. Bahuriye hamwe ngo bacurire Kamahoro umugambi uzatuma atarongorwa n'umuhungu w'umutware. Abo bakobwa bane bemeranya ko niba bashaka kugira ikibi bakorera Kamahoro, bagomba gukora ibishoboka byose bakabanza kuba inshuti ze magara, bigira inshuti ze nziza bakajya bamuha impano. Dusabe ntiyishimiraga urwo rukundo rutunguranye rw'abo bakobwa kuri Kamahoro. Ntabwo yabashiraga amakenga. Buri gihe abo bakobwa bazaga gusura Kamahoro, Dusabe yabahozagaho ijisho ariko kugira ngo batabibona nabi, agasa n'utabyitayeho. Kubera ko abo bakobwa bari barasabwe, bari barahawe udukomo dusanzwe dukozwe mu muringa. Ishyari ryabo rirenga ukwihangana, biyemeza bidasubirwaho kugirira nabi Kamahoro. Icyo gihe bari bamaze kumenyana na Kamahoro, bari bamuzi wese wese. Bari bazi neza intege nke ze n'ubutwari bwe. Hanyuma bemeranya kumutegera kuri byo, bagasa naho bamufasha kwiga gukora ibintu atazi gukora. Umwe muri basa n'uvugira abandi basigaye araterura ati: Kamahoro, ugiye kuzubaka urwawe vuba. Nk'umugeni mushya uzaba ugomba gukora imirimo myinshi, reka tuyikwigishe. Dusabe yishimira izo nama zabo, arababwira ati: murakoze kuko mufitiye Kamahoro urukundo n'umutima mwiza. Nuko abo bakobwa bane batangira kwigisha Kamahoro. Yiga kwenga, gushigisha igikoma no kubaza imbehe. Ibyo byatumye bizerwa na Kamahoro ndetse na Dusabe. Dusabe ntiyabagitejwe impungenge n'umukobwa wa murumuna we. Mu gihe bemeranyije ko igihe kigeze cyo kujyana Kamahoro kwa nyirasenge, batanga inama ko Kamahoro agomba kumenya n'indi mirimo itari iyo mu rugo gusa. Nuko umuvugizi wabo aratangira ati: ukeneye kumenya uko bajya gushaka ibihumyo no gusenya inkwi mu ishyamba. Ariko Dusabe ntiyemeranya nabo. Arababwira ati: Kamahoro azarongorwa n'umwana w'umutware, ibintu byinshi bizajya bimukorerwa. Azaba ari umuntu ukomeye. Kubera iyo mpamvu rero ntabwo ari ngombwa kuri we kwiga imirimo irimo kujya gusenywa. Arakomeza ati: ndetse n'iwanjye ntabwo njya ntashya inkwi, dukoresha amakara. Ibi bituma abo bakobwa basa n'abataye umutwe, ntibabona ikindi bakongera guhimba. Ariko uko iminsi igenda iza, bagenda bunguka indi migambi, bemeranya gushitura Kamahoro bavuga ibintu biteye amatsiko bakora bagiye gusenya inkwi. Kamahoro nawe yumva ashaka kujya gukora ibyo abo bakobwa nabo bakora kugira ngo arebe uko biba bimeze. Hanyuma arababaza ati: none se ni gute nanjye twajyana? Abakobwa bamusubiza n'ijwi rikarishye bati: nyoko wanyu azi ko ukiri umwana, amahwa ashobora kukwicira uruhu rutoshye. Uracyari umukobwa kandi ukaba umugore w'abatware. Umwe muri bo aramuhumuriza ati: tubabarira, ugomba kureka imikino.
Kamahoro biramubabaza, ntiyamenye uko babyifatamo. Abo bakobwa bane bamugira inama yo kumvisha nyina wabo ko ashaka cyane kujya gusenyiwe. Nuko umwe muri bamubwira asa n'umurema agatima ati, "Naguhura uruhushya tuzajyana mu ishyamba. Nta kintu na kimwe uzaba warabonye mu buzima bwawe kuri iyi si ya rurema nutajya mu ishyamba gutashya." Byongeye kandi, igihe uzaba wamaze kurongorwa n'umutware ntabwo uzemererwa kujya mu ishyamba. Kamahoro asanga nyina wabo Dusaba musaba uruhushya kugira ngo ajyane n'inshuti ze. Dusaba agerageza kumubuza Kamahoro ntiyabyumva. Nuko Kamahoro niko kubwira nyina wabo amarira atemba ku matama ati, "Niba utampaye uruhushya ntibizambuza kujyayo." Dusabe yanga kubabaza umwana we. Nuko amwemerera ariko atabikuye ku mutima. Cyokora mbere y'uko agenda, Dusaba aramwihanangiriza ngo azashishoze yitonde. Kamahoro biramushimisha, agenda yihuta abwira abo yitaga inshuti z'inkuru nziza kugira ngo bafatanye ibyishimo. Abo bakobwa ntibashakaga gutakaza umwanya. Bahita bajya mu ishyamba batinya ko nyina wabo wa Kamahoro yahindura gahunda, bigatuma imigambi yabo idindira. Kamahoro mu ishyamba. Ishyamba ryari riri kure y'aho bari batuye. Kamahoro ntabwo yari amenyereye ubwo buzima. Ntabwo yashoboraga kumenya aho yari aturutse igihe yari ageze mu ishyamba hagati. Bamaze kugenda urugendo rurerure, Kamahoro arababwira ati, "Mureke turuhukeho gatoya." Umwe muri bamusubiza mukankamira ati, "Oya, ntabwo dushaka. Tumaze kugenda gusa icya kabiri cyahinkwi ziri. Ni gute twakwicara tukaruhuka? Ibuka kutaraba umugore w'umutware wa munebwe we." Kamahoro abuze uko agira arabakurikira. Igihe batangiye gusenya inkwi, yicara hasi yitegereza uko basenya kuko batarazi icyo agomba gukora. Amaze kugera aho bari, Kamahoro ntiyashobora gukora nka bo. Abo bakobwa bamaze kubona bagwije, buri wese aricara kugira ngo aruhuke mbere yo gutangira urugendo rurerure bataha iwabo. Kamahoro abibonye nawe aricara. Abo bakobwa bane baramuseka. Umwe muri bo amubaza amwishongoraho ati, "Ibyo ni byo uzajya ukora mu rugo rw'umutware? Subirayo ushake inkwi nyinshi, turagutegereza." Uwo wari umutego bari bateze Kamahoro. Bashakishaga uburyo bwo kumusiga. Bashakaga kumusiga wenyine mu ishyamba ngo inyamaswa zimurye. Nubwo bwose Kamahoro atarazi ko wari umutego bamuteze, yanze gusubira gushaka izindi nkwi. Arababwira ati, "Dusabe ntabwo atekesha inkwi, ntacyo bitwaye izo nageza izo arizo zose. Ntawambaza impamvu. Ntabwo nkunda umurimo wo gusenya. Nta gishimishije mbonyemo." Amahwa yari yamutobaguye ibirenge, ibiti byari byamushwaratuye ku ruhu rwe rwiza. Kamahoro akomeza avuga ati, "Ndajyana nke nasenye, biramfasha ku bibazo nahura nabyo nikoreye umutwaro munini ntaha." Ibyo ntibyashimishije na mbe inshuti ze. Mu gihe abo bakobwa bamaze kubona ko Kamahoro yiyemeje kudasubira gusenya inkwi, batangira kumuseka. Mu gihe ibyo nabyo bitagize icyo bimubwira, biyemeza kumwuka inabi. Kamahoro inabi yabo ntiyagira ikimubwira, arabihorera. Ariko abo bakobwa ntibava ku izima. Bashoboraga kwiyoberanya nk'uko uruvu ruhinduranya amabara. Bongera kwikundisha kuri Kamahoro. Umwe muri babaza Kamahoro mu buryo bwiza bwa gicuta ati, "Ukunda imyembe?" Yari azi ko Kamahoro adakunda imyembe. Mu by'ukuri yarayikundaga, hari hashize igihe atayirya. Abakobwa bamaze kubona ko bimushimishije, biyemeza kubigenderaho ngo bamushuke. Bamwereka icyerekezo kirimo imyembe. Umwe muri ba bakobwa atanga inama ati, "Kubera ko watoye inkwi nkeya, ni wowe utahiwe kujya kuducira imyembe, twe turananiwe." Kamahoro aramusubiza ati, "Byari byiza ko njya kubacira imyembe, ariko mama wacu yaranyihanangirije ngo sinzurire ibiti." Undi mukobwa aramwumvira maze aramusubiza ati,
ariko nyoko wanyu nta uri hano ubwo se yabimenya ati Kamahora musubiza mubaza ati ndamwubaha nubwo bwose atari hano natinyuka nti kumubeshya bimbajije nubwo bwose mama atambona imana irambona ntabwo nasuzugura mama inshuro nyinshi nanone babakobwa ntibahiriwe n'imigambi yawe Kamahoro yagendaga avumbura amayeri yawe cyokora ntibyabaciye intege bagendaga bashakisha andi mayeri kugira ngo babone aho bacurira indi migambi biyemeza kujya guca no kurya imyembe babwira Kamahoro gusigara hasi bo uko ari bane bakurira igiti cy'imyembe barya imyembe ihiye bakamanura idahiye ngo ayirye Kamahoro ntiyabyitotombera arayirundarunda ntiyagira n'umwe arya igihe bari hejuru mu giti bumvikana ku mugambi mubisha wabo hashize akanya baramanuka bafite undi mugambi bungutse maze biyemeza kugera ku ntego yabo muvugizi wabo w'inyaryenge aramubwira ati twariye imyembe myinshi turakwinginze tubabarire dutegerereza ahangaha uturebere inkwi tugiye kunywa amazi Kamahoro asigara arinze imyembe idahiye n'inkwi abakobwa bijyanisha kunywa amazi naho bari kunoza neza umugambi wabo bemeranya kubeshya Kamahoro ya nyaryengira ababwira iti turamubwira ko twataye udukomo twacu mu mazi kugira ngo abe meza mbere yo kuyanywa barabyemera bamaze kugeraho Kamahoro yari kandi amaze kwicwa n'inyota nta kintu na kimwe yari yariye atekereza ko kunywa amazi byamwongerera ingufu mu rugendo atashye Kamahoro ageze ku mugezi asanga amazi ari mabi cyane ntiyashobora kuyanywa atinya ko yamutera kurwara atangira kwibaza niba bagenzi be banyoye amazi amwe nayo ngayo ajya kubabaza umwe muri ba bakobwa aramutwama ati wa musazi we ni hehe wakuriye mu kigero cyawe ntabwo uzi ko mbere yo kunywa amazi y'ikiyaga ubanza kujugunya amagakoma kugira ngo amazi abe meza reba amaboko yacu ashyira ukuboko kw'imbere aramwereka bagenzi be nabo bakora nkawe twashyize udukomo twacu mu kiyaga nawe aramubaza ati muzabwira icyo ababyeyi banyu nibababaza utwo dukomo arakomeza aramubeshya ati nyuma y'igihe gito ikiyaga kiradusubiza udukomo twacu maze tutujyane mu rugo Kamahoro yari afite inyota cyane ku buryo ibyo atabitekerejeho cyane yasubiye vuba ku kiyaga ahita ajugunya amagakomo ke keza amazi yizeraga ko aba meza ntiyagira icyo ahindukaho na gato Kamahoro akomeza gushidikanya kunywa uyu munsi ariko biba ngombwa ko ayanywa kugira ngo arebe ko yabona agakomo ke ategereza umwanya munini ari ku kiyaga nticyamugarurira agakomo ke maze ajya gusaba inshuti ze kumufasha gushaka ka gakomo ke abo bakobwa bane baramuseka bamukina ku mubyimba bamwereka udukomo twabo ntabwo bari badushyize mu kiyaga bari badukuye ku maboko yabo baraduhisha kugira ngo bumvishe Kamahoro ko agomba kujugunya ke mu kiyaga baramuseka cyane hanyuma bamuhamagara mu mazina ye umuvugizi wabo bakobwa aravuga ati birababaje kubona umwana w'umutware ahitamo igicucu cy'umukobwa ngo akigire umugore aho guhitamo umwe muri twe none ataye agakomo umuhungu w'umutware ntazakurongora ye agomba guhitamo umugore mwiza ayo magambo ababaza cyane Kamahoro maze araturika ararira hanyuma niko kuvugana ikiniga cyinshi ati ntabwo mva hano kugeza igihe mboneye agakomo kanjye abo bakobwa b'umutima mubi bashimishwa n'icyo gitekerezo cya Kamahoro bamugira inama yo kuguma iruhande rw'icyo kiyaga kugeza abonye agakomo ke Kamahoro yipfuka mu maso maze atangira kurira cyane abo bakobwa uko ari bane bari bazi neza ko Kamahoro ntako ari bubone basiga Kamahoro aho bagenda kibuno mpamaguru bataha iwabo burira Kamahoro afunguye amaso abona asigaye wenyine mu ishyamba
Kamahoro atangira gutekereza ku iherezo rye ryageze. Arekeraho kurira, afata inkoni ndende atangira gushaka gakoma. Nubwo bwose bwari bumaze kwira ntabwo yaretse gushaka gakomo ke ka zahabu. Yari yizeye kukabona gashashagirana ku rumuri rw'inyenyeri n'ukwezi. Iyo yabonaga igishashagirana mu mazi cyose yakekaga ko ari agakomo ke. Kamahoro ahugira mu ishaka ry'agakomo ke ku buryo atamenye igihe imvubu yaziye iruhande rwe. Imvubu iramwitegereza yitonze igihe kirekire ikibaza icyo iryo hogoza rishaka kuri icyo kiyaga muri ayo masaha. Mu ijwi ryoroheje imvubu iramubaza iti "Urakora iki hano muri aya masaha y'igicuku wa mukobwa?" Kamahoro atangazwa no kumva ijwi rimuvugisha. Mu gihe arebye abona imvubu ubwoba buramutaha. Asa n'utaye ubwenge nuko imvubu imugirira impuhwe maze niko kumubwira iti "Ntabwo nkugirira nabi, wigira ubwoba. Urakora iki hano muri aya masaha? Rwose mbwira nshobora kugufasha." Ayo magambo atera imbaraga Kamahoro maze abwira imvubu ibyamubayeho. Nuko imvubu iceceka akanya gato maze iramubaza iti "Urampa iki ninkubonera agakomo kawe?" Kamahoro yumva atazi uko abaye ntiyatekereza ahita yisubiza ati "Ndaguha icyo ushaka cyose." Nuko imvubu itangira umurimo. Irashaka ariko agakomo ntiyakabona. Yiyemeza guhindura uburyo irimo ibikora. Maze ifata icyemezo cyo gukamya ikiyaga inywa amazi yacyo. Amazi agiye gushiramo yose, Kamahoro abona ikintu gishashagirana mu byondo. Ajya kureba icyo ari cyo, kubw'amahirwe yasanga ni agakomo ke. Arishima cyane maze ahita agashyira ku kaboko ke. Muri ako kanya Kamahoro yibagirwa imvubu n'isezerano yayemereye. Imwibukije ayisaba imbabazi z'ukuntu yari abyitwayemo. Nuko abaza imvubu ati "Ni iyihe mpano ushaka ko nguha?" Imvubu yiyumvira akanya gato maze nayo irasubiza iti "Nta kindi kintu nshaka uretse wowe ubwawe." Kamahoro abanza gukeka ko yumvise nabi. Niko kuyibaza ati "Uvuze ngo iki?" Maze nayo irongera isubiramo iti "Nshaka wowe, nta kindi nshaka." Kamahoro ntiyashobora kubyiyumvisha. Yumvaga ko ari nk'inzozi mba ari maroto. Yabonaga ko ikibazo cy'agakomo cyakemutse, ariko agasanga byateje ikindi kibazo. Agerageza kwinginga imvubu ariko ntiyamwumva. Ararira ariko hashize akanya abona ko ntacyo nabyo bimaze. Nta kindi yari guhita muretse kujyana n'imvubu iwabo. Nuko imvubu iramwihanangiriza iti "Ntuzigere ugerageza gucika uva iwanjye, nubigerageza nizeye kuzagufata utararengera ishyamba. Kandi ningufata umenye ko nzakwica. Uri mwiza cyane, ntabwo nshaka kugenda ngo urongorwe n'undi mugabo. Iyo niyo mpamvu izatuma nkwica nushaka kunshika." Kamahoro yemera gusigarana n'imvubu. Nta nubwo yari azi icyerekezo cy'iwabo. Yari afite n'ubwoba ko imvubu yamufata agerageje gutaha. Kamahoro arokorwa. Ba bakobwa bageze iwabo, Dusabe yari abategereje. Akibabona yaritegereje abura Kamahoro. Ubwoba buramutaha. Atangira kwibaza ko hari ikintu kibi cyabaye kuri Kamahoro. Maze abaza ba bakobwa ati "Kamahoro ari he?" Nuko baramubeshya bati "Kamahoro kubera ubusazi bwe yafashe agakomo kakajugunya mu kiyaga. Tumubwiye ngo dutahe yanga gutahana natwe. Aratubwira ngo ntiyava ku kiyaga atabonye agakomo ke. Twagerageje kumuzana ku ngufu ariko tunanirwa kumukura ku kiyaga." Dusaba asa n'utaye umutwe ntiyamenye uko agomba kubyifatamo. Yashoboraga kujya ku kiyaga kuko bwari bumaze kwira, ntiyashoboraga gufungura ibya nimugoroba ajya kuwurira umutima utari mu gitereko. Amakuru y'uko Kamahoro yanze kuza mu rugo akwirakwira hose nk'umuriro w'impeshyi mu gisambu. Bidatinze izo nkuru zigera ku mutware w'akarere baturanye n'umuhungu we.
nuko wa musore umutima uva mu gitereko asaba se gukora ibishoboka byose ngo kamahoro aboneke hashyirwaho itsinda ryo kumushakisha. Abantu batangira gukeka ko abo bakobwa banari imitwe batetse. Batangira uko ari bane kwifata nk'aho bababajwe n'ibura ry'inshuti yabo, ariko mu mutima bari bishimye. Umwe muri bahishaga komoka atangira gukwiza inkuru avuga ko umusore ushaka kurongora kamahoro ari we wakamukuyemo, akagenda avuga ko arimo ashaka kandi gakomoka azahabu ko kumuha. Ba bantu bashyizweho ngo bamushakishe biyemeza kujyana n'aba bakobwa ngo berekane aho basize kamahoro. Bageze ku kiyaga babura ikimenyetso cyatuma bamubona. Babonye ibinono by'imvubu aho byanyuze bakeka ko yaba yarishwe, ariko ntibagira amaraso babona. Nuko igitekerezo ko yaba yarishwe n'imvubu babo barakiretse. Abo bagabo bashakisha igihe kirekire bahamagara izina rya kamahoro. Ntihagira ubitaba, biyemeza gutaha. Bamaze kugera imuhira, inkuru igeze kuri Dusabe ntiyashobora kwihangana. Araturika ararira cyane. Abandi bagore baturanye baza kumuhoza. Buri muntu wese yarababajwe n'ibura rye maze akumva bimureba. Abantu bateranira kwa Dusabe mu rugo. Abantu baturutse imihanda yose bagatanga inama zigomba gukorwa. Nuko umusaza umwe arababwira ati, ibura rya kamahoro ntabwo ari ikintu gisanzwe, ukuri kugomba kugaragara. Tugomba kujya kuraguza. Mu gihe Dusaba byumvise aravuga ati, niteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo mbone kamahoro. Buri Yesu umupfumu yaduce ibinganiki? Umwe muri bababwira ahantu bakura umupfumu w'umuhanga ari kuhenda. Mu gihe uzaba nyirabukwe wa kamahoro abyumvise yemera kuzishyura ibyo bazabaca, nuko Dusabe n'iyo nshuti ye magara biyemeza kuzajya kuraguza ku munsi ukurikiyeho. Bageze ku rugo rw'umupfumu arabakira maze arababaza ati, ni ikihe kibazo mufite? Dusaba mutekerereza uko byagenze. Nuko umupfumu ababwira ko agomba kubaza inshuti ze, maze afata impinga yatangira kuragura. Ababwira ko afite imbaraga zo kuvugana n'uwapfuye. Ahamagara kamahoro mu bapfuye ntiyasubiza. Niko kubwira Dusaba ati, umwana wawe ntabwo yapfuye, ahubwo aho arari mu byago. Akoresheje ubuhanga bw'ashobora kubabwira ko imvubu yamusanze ku kiyaga ikamujyana iwayo kure cyane. Arababwira ati, cyokora imvubu ntabwo yatuma agenda kuko iramukunda. Ntashobora kuyicika kuko atayirusha kwiruka, yahita imufata ikamwica. Nuko uwo mupfumu akomeza ahumuriza Dusabe ko amufasha muri aya magambo. Nta wundi muntu washobora kumukurayo uretse wowe. Dusaba aramusubiza ati, niteguye gutanga ubuzima bwanjye kugeza mbonye kamahoro. Umupfumu ashaka mu ruhago rwe rw'uruhu akuramo ihwa, akabuye gato n'agacuma n'utuzi duke muri ako gacuma. Abiha Dusaba amubwira uko azabikoresha. Amubuza kuzagira uwo abibwira, ndetse n'ubwo yaba ari iyo nshuti ye bazanye. Arongera aramubwira ati, nugera iwanyu kirazira ntugire uwo uhereza ikiganza, ntunica ari wawe uhita ujya mu ishyamba. Nuko uwo mupfumu acira Dusabe mu maso kugira ngo amuhe umugisha. Abwira umugore we gusasira abashyitsi kuko bwari bwije kandi waba ari kure. Mbere y'uko inkoko zibika, umupfumu araza komanga ku rugi, ababwira ko igihe cyo kugenda kigeze. Abaza Dusabe ati, uribuka ibyo nakubwiye byose? Amusubiza mu kinyabupfura ati, yego ndabyibuka. Abasezeraho yifuriza Dusaba amahirwe, ariko Dusaba aramubaza ati, nzaguhigura ibinganiki? Umupfumu araseka niko kumusubiza ati, ntabwo nsaba ibihembo iyo ibyo mvuze bitaraba. Dusabe yongera kumushimira barataha. Agera iwabo hakiri kare, ikime cyari kiri ku byatsi.
dusaba hera ko akurikiza inama z'umupfumu ahita yerekeza iy'ishyamba. Ajyaho umupfumu yamubwiye ko azasanga Kamahoro. Kubw'amahirwe, nyuma y'igihe abona Kamahoro n'imvubu, imvubu yari yasinziriye. Kamahoro abonye nyina wabo atangira kwibaza ikimuzanyaho. Dusaba aramubwira ati, nta gihe dufite cyo gutumbaza ibibazo. Tugomba kuva hano mbere y'uko iyi mvubu ikanguka. Kamahoro arahaguruka batangira kugenda biruka. Imvubu ikanguka bamaze kugenda urugendo rurerure. Irebye hirya no hino ishaka Kamahoro iraheba. Imenya ibyabaye, umukobwa yanshitse. Itangira gutuma izuru hirya no hino kugira ngo imenye icyerekezo yagiyemo. Itangira gushakisha uburari nyuma y'igihe kitari giti bimubonye imbere. Icyayitangaje ni uko atari wenyine, yari kumwe n'undi mugore. Dusabe na Kamahoro babumvise imvubu yabasatiriye. Kamahoro agira ubwoba bwinshi, yumva ko igiye kubica. Ariko nyina wabo yasaga nk'aho ntacyo bimubwiye, ahubwo akamubwira ngo biruke cyane. Mu gihe imvubu ibasatiriye, dusaba ajugunya utuntu inyuma yabo. Kamahoro atangazwa no kubona inyuma yabo huzura igihuru cy'imifatangwe. Imvubu ntiyashobora kwiruka cyane mu mahwa, bituma ishakisha uko iyakikira. Hashize umwanya ibisohotse muri iyo mifatangwe, ariko Kamahoro na Dusabe bari bamaze kugenda urugendo rurerure cyane. Imvubu yiyemeza kugarura Kamahoro no kwica umuntu waje kumutwara. Ihita yongera umurego mu kwiruka, mu kanya gato yongera kubabona imbere yayo. Yirukaga cyane ku buryo ubwo Kamahoro yarebaga inyuma, yabonaga ko byabarangiranye batari bubeho. Ariko igihe imvubu yari mu ntambwe nk'inyuma yabo, Dusabe yajugunya akabuye gato inyuma yabo, maze umusozi munini uvumbuka inyuma yabo ubuza imvubu kubafata. Bitangaza cyane Kamahoro, ntibarekeye aho kwiruka. Nyina wabo yamusabaga buri gihe ngo biruke cyane. Mu kanya gato imvubu ibirongeye irabasatiriye. Imvubu nayo yari yariye karungu kurusha mbere kugira ngo igarure Kamahoro. Irongera igerageza kurira umusozi ariko biranga. Biba ngombwa gukikira uwo musozi na none. Yari imaze kunanirwa kimwe na Dusabe na Kamahoro. Nubwo byari bimeze gutyo, imvubu yakomezaga kwiruka cyane. Mu kanya bibonye abantu babiri imbere yayo. Muri ako kanya Dusabe abona igiye kubasingira. Yumvaga neza nta gisigaye ngo ibafate. Ahita asuka hasi amazi umupfumu yari yamuhaye mu gacuma. Aho hantu hahinduka umugezi muremure w'amazi menshi ahurura cyane n'umuvumba mwinshi. Imvubu igerageza kwambukiranya uwo mugezi ariko biranga. Nuko yiyemeza kunywa amazi y'uwo mugezi yizeye kuwukama. Uko yanywaga amazi yarushagaho kwiyongera. Yiyemeza kuyanywa yose. Iranywa kugeza ubwo isandaye. Kamahoro na nyina wabo bafata inzira igana iwabo. Bagezeyo, umutware n'umuhungu we bari babategereje. Umusore wa Kamahoro abwira iwabo ati, ntabwo ngiye gutegereza igihe kinini. Ngomba gufata umugeni wanjye uyu munsi. Nuko umutware amubwira amwibutsa ati, ariko ntiturishyura umupfumu. Nuko uwo musore aramusubiza ati, mumuhe ibyo ashaka byose, yatumye mbona umukunzi wanjye. Bakibivuga, intumwa iraza, izivuga ko iturutse ku mupfumu. Umupfumu yari amwohereje kwishyuza. Wa musore abaza ya ntumwa ati, ashaka ibiki? Nabisabe tubimuhe. Arabasubiza ati, databuja yavuze ko ashaka umukobwa, nta kindi kintu ashaka atari Kamahoro. Buri muntu wari aho biramurakaza, babura icyo bakora. Intumwa irongera irababwira iti, yarahiye ko azakoresha ubupfumu bwe akabamerera nabi niba mutamuhaye uwo mukobwa. Hashira akanya ntawuvuga. Umusore aramusubiza ati, ubwire sobuja aze tumuhe umubare w'inka ashaka.
ntabwo twanga kumwishyura ariko kubyerekeye umukobwa ntawe yabona. Intumwa iragenda igaruka ivuga ko wa mupfumu yapfuye urw'ikirago. Kamahoro arongorwa n'umwana w'umutware, dusabe bamusaba kubana nabo. Babana bose bishimye ubuzima bwabo bwose. Singe wahera hahera umugani. Turabashimiye mwese mwakurikiye umugani w'agakomo ka zahabu. Twizere ko wabaryoheye. Turabararikira gukurikira n'indi migani myiza tubafitiye. Murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.